reka nkubwire tewe yaravuze ngo imana izandindira ubugingo nzareba amaherezo y'ibi bintu ntabwo tuzi inyuma y'ibi bintu ukuntu itorero ryacu rya butare hejuru y'ibi bintu bitubayeho ukuntu rizaba rihagaze ariko hamwe no gusenga imana nyirijuru izakemura ibibazo byose kuko irahari turabana twavuga ko umushumba ari umubyeyi wacu tukaba abana bi niko twe twabifataga kuko twaramwubahaga pe ariko turaje kuntu yadusuzuguye yaraturengere yarakabya bamuhaye inzara kuza kugira ngo tusubira mu byacu akadukwa zero byaratubangamiye inzango nkuru nazo tuzitumiye nazo ziratubangamira twumve ADEPR tusa n'abikwiye icyizere muri make ubwo rero ubuyobozi buturenganure ariko ikibanza cyacu umurimo uyu murimo wacu turashaka kugira ngo tugaruke mu maboko Aba ni bamwe mu bakristu bitoro rya Pantekote mu Rwanda ADEPR bo ku mudugudu wa Rugarama paruwasi ya Butare ho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali barimo gutabaza inzego zitandukanye ndetse na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngabe yabasha kubarenganura kucyo bita karengane bakorewe n'umushumba w'iri torero ngaho yaje akagurisha ubutaka bwabo baguze bishatsemo ubushobozi ndetse n'urusengero bari bamaze kuzuzamo ibi byose ngaga kukumba akagurisha Ikibatera gahinda nuko ngo ibi byakozwe muri gahunda yaguma mu rugo ngo bakaza gutungurwa nuko babwiye ko ubutaka bwabo ndetse n'urusengero byagurishijwe twebwe tujya kugura ubu butaka twasengeraga kuri paruwasi ya Butare abakristo biba ngombwa ko baba benshi kuri paruwasi baravuga bati abaturuka mu nce ziherereye mu nce za kure ahitwa mu Rugarama bazagende bashaka icyabo kibanza bubake mu rusengero bazajya basengeramo turagenda turikusanya cyari igihande cya Rugarama turikusanya tumaze kwikusanya turavuga dutereka dushaka ko tuzajya dusengera mu bigaragara aho ngaho ibutare hari no n'urugendo rurerure mu buryo bwo kwishakira igisubizo rero tugura aho tuzajya dusengera Tumaze kuhabona turikusanya dushaka mu mbaraga zacu uko twakuba ku rusengero turavuga duti urusengero kurugeraho birasaba ubushobozi burebure tutabasha kwishoboza kandi nta wundi wo kudufasha dusaba ubufasha baravuga bati ubufasha na amaboko yanyu ni muyakoresha tumaze kubona ikibanza twubaka akazu gatoya ko gukoreramo kugira ngo tuzabone uko tuzamura urusengero rufatika turukoreramo igihe gitoya biba ngombwa ko baza kureba ibigendanye n'amasuku n'insengero ntoya baravuga bati rusengero rwanyu ntago rwemewe turarukinga noneho turavuga duti se tuzadusengera ati mugende musubire aho mwasengeraga dusubirayo ariko dufite icyifuzo cy'uko nitubona ubushobozi tuzazamura urusengero runini kugira ngo dukomeze gusengera mu isambu yacu twari twaguze nuko rero mu gihe tukiri kujya kuri paruwase mu gihe cya corona cyaguma mu rugo biba ngombwa ko tujya kumva tukumva amakuru ngo ha hantu barahagurishije ntago twari tubizi nta nubwo tuzi impamvu bahagurishije bahagurishijwe nande batubwira ko ari umushumba wahagurishije yitwa nde yitwa Habiyambere Gerard batubwira ko ari we wahagurishije hagurwa ngo n'umuntu witwa Eric ariko twebwe ntago tubizi tubyumva gutyo ariko twebwe dufite icyifuzo yuko nitubona ubushobozi tuzaza tukazamura urusengero mu kibanza cyacu twaguze kugira ngo twishakire ibisubizo by'uko batubwiye ko mugomba kugenda mu kubaka urusengero muzajya musengeramo mu by'ukuri nk'icyifuzo cyacu twebwe kuzamuka gusengera ibutare ni nakuri mu buryo bwo kwishakira igisubizo cyo gusengera hafi twari twaguze aho ngaho dufite rero icyifuzo cy'uko igihe nikigera tuzahubaka urusengero ariko ikibazo dufite n'imbogamizi ni uko dufite amakuru yuko bahagurishijwe kandi nta kindi kintu tubiziho uretse kubyumva gutyo gusa iki kibazo mwigeze mukimenyesha ubuyobozi bukuru bw'itorero bwaba bafashije iki twabimenyesheje ubuyobozi bw'amatorero kuva ku rwego rwo hasi kugera ku rwo hejuru ariko nta kindi gisubizo baduhaye twebwe twarabivuze twarabyumvisha tumaze kubyumva bihwihwiswa turabivuga dutanga ikibazo ariko nta gisubizo twabonye nitwa Musabye Imana Marie Gorette ndi umudiakoni ku mudugudu nyina wa Butare kuri paruwasi mu gihe cyo cyaguma mu rugo nibwo twamenyeshejwe yuko ahantu hagurishijwe n'umushumba wacu Habiyambere Gerard
twagerageje uburyo bwose twa namwe nkuko mubireba ahantu ni hagari cyane twamenye amakuru nyine kwagurishijwe miliyoni 2 n'igice ariko hakishyurwa miliyoni 2 igice kikasigara tumaze kubimenya nago twacecetse twashatse uburyo ki twabonana n'umushumba ariko tukabona ashaka kubituvugishaho tugerageza guhamagara ku karere ku itariki 14 z'ukwa 12 umuyobozi wa karere kacu n'abamwungirije babiri baraje badusanga kuri paruwase tubabwira uko ikibazo kimeze ndetse bajyana n'amafoto y'aha hantu ariko basiga baduhaye umwanzuro umeze gutya baratubwira bati ahantu hangana kuriya kirazira kikazirizwa nago akwiye kugurishwa amafaranga angana gutyo n'umushumba wacu twari turi kumwe bati ikindi niyo aho hantu haba hari hagwate ikindi ntihanagurishwa ku bibazo by'amadeni nyine umushumba yisobanuragamo kuko aho hantu ntigeze hagwatirizwa ngo habe hari ingwate yabanye none aho hantu mwamwara hagurishije mute umushumba w'akarere aduha umwanzuro n'umushumba wacu turi kumwe ko azadushaka twari abantu bageze muri 46 ngira ngo bari baranditse ibaruwa dusaba umushumba ko twakwegerana nawe akatuganiza rwose akatubwira uburyo kiri kumva impungenge yawe kiri se tubase bafite nuko ahantu hagurishijwe na mukirisi tubizi noneho tumaze kumwandikira ibaruwa ndabona ariyo kuri 14 z'ukwa 12 nyine dusaba ko umushumba yatesha agaciro ubwo bugure tukareba ikibazo paruwasi yacu yari ifite tuti turi abantu b'abagabo ahantu twaguze dukora imisiri umuntu akikuraho ihene ye twatanze amashyamba twatanze imirima ndakubwira ngo umuntu yisiga gusa kugira ngo ahantu haboneke wende uze kwatembera uharebe urebe ukuntu ingano yaho ari ukubaka ari ukugira gutabye mwaguze ngahe iki kibanza kigana haruguru twakiguze miliyoni aha hepfo haguzwe 2,800 aka gace ko munsinzira hari inyuma harahandi twometseho metero zingahe nakwereka ubugura bwako koko kantu turagafite mbese tubara nibura hose hamwe haba hari hejuru ya miliyoni 2 ariko mu kuhagurisha tumenya ko ngo hagurishijwe miliyoni 2 n'igice hishyurwa miliyoni 2 igice nticyagaragara ubwo rero durahaguruka haboneka amanyina abantu barahaguruka dutangira kwandika amabaro iya mbere twanditse mu byukuri ntago turi abapagani twandikiye umushumba wacu tugira ngo tureke twamwegera tukavugana nawe noneho niba hari n'imbogamizi ziri muri paruwasi yacu nubwo twa turi muri guma mu rugo tugerageze gushakisha turacyafite amaboko tugerageze gushakisha uburyo kizo mbogamizi twazikemura umushumba wacu n'umushumba w'akarere niko yasize amubwiye ataba abantu bashake ubavugishe iki kibazo gikemuke asiga tubwiye ati kubera ko atari ahonyine hari hashyizwe ku isoko hari n'ahandi hano mu mudugudu wa Nyamurambi naho hari hashyizwe ku isoko ati hariya mujyane muhita muhakora isuku ni mu ishyamba muhatunganye hanyuma muzashake uburyo musubize amafaranga ikijyanye n'amanyanga yakoreshejwe mu kugira ngo aha hantu hagwatirizwe nacyo turakikubwira ko tugifite ibimenyetso noneho rero twiyemeza gutunganya aha hantu no kuzategereza ko umushumba atuvugisha umushumba amaze kutwihorera burundu urumva ni mu kwa 12 bigeze igihe aburere bashaka kubukuraho turavuga tuti niramuka bakuyeho turere hariya hantu bikivugwa mu minwa ko nubundi byanga bikunda hazagenda bujura tuzabigenza gute dufata impapuro turongera turandika twandikira ubuyobozi bwacu bw'itorero ADEPR twandikira ikica tumenyesha ADEPR mu gihe wa Kigali tumenyesha na karere impapuro turazijyana turazidepoza dutegereza ko hari igisubizo twabona turaheba turaza turongera turikusanya noneho turavuga tuti rero aha hantu nitugumya kurangara byanga bikunda hazagurishwa mwibanga nubundi dufata urupapuro biturwa gutambamira ubutaka ko twe twamenye ko umuyobozi ari gushaka gukorana na mitasiyo n'umuntu twaguze iki kibanza cyonyine ubu arimo arahagurisha aha niho honye nagira icyangombwa nta cyangombwa hagira nahari hagana inyuma nta cyangombwa hagira arimo aragurisha hano byose akabifanyiriza hamwe mu cyangombwa kimwe tita twandika impapuro ze twiza gutambamira mu bifata mutari ku ruhande rwanyu busanzwe twarumiwe twebwe twarumiwe nakubwiye ngo twagerageje kuvugisha umushumba kugira ngo turebe ko akiri mu mwuka w'Imana umushumba aradukanira burundu atwihorera ubu rero twarumiwe umwuka w'Imana waragiye kuri we oya ntawe ntawe umwuka w'Imana kuri wowe waragiye umushumba yagira umwuka w'Imana urupapuro ntururebe impanuro z'umuyobozi w'akarere umushumba w'akarere ntabwo azumva abatara twegeranyije tugashaka amafaranga miliyoni 2 rega abakristo muri intama turi intama mu byukuri turi intama ariko turi intama za Yesu ntabwo turi intama z'umushumba turi intama za Yesu kandi ni ukuri icyo twashakaga ni iki ntabwo dushaka ko ahantu hasubira nurabona dutuye muri iki gice twese
ntabwo dushaka kwa hantu tuza kwatura cyangwa twatekere cyangwa twakorera imirimo yacu bwite. Hano twahaguriye Imana, twavugije ijambo ry'Imana, dushaka ko niba ahantu haramutsatejwe hanagurishijwe. Cyo guteza icyamunara byo rwose ni ibintu bitubangamiye cyane. Miliyoni ebyiri n'igice, ku hantu haguzwe miliyoni, urumva nawe nta nzu yari irimo, urusengero dufite. Ruriho amabati 68. Hatarimo igikoni, hatarimo izi nzugi reba. Reba ariko niba urareba urwego twebwe turiho, abakirisi tubinaha, kugira ngo tubone uru rugi byonyine, ni ikintu gikomeye. Kugira ngo tubone ziriya tuwarete, mu ikinga ry'insengero, twarahirimbanye bye. Uraza kubaza abakecuru aha bikoreye amatafari, bikoreye amabuye, ntabwo twabona ukuntu tubigusobanurira. Cyangwa habanje kugurishwa intama y'abakristu yateranye barabyemeza, babona ko ari ngombwa kwagurishwa. Singaba abakirisitu, njye ndi umudiyakoni, ngane ku ruhande ubaza umukirisitu. Ko yabaza ibi bintu ko ubundi se hagurishwa agatugura iki? Twaguraga iki kureba? Bahagurishije wenda kugera mu gihe mwari muri lockdown kugira ngo bagurire abakirisitu nk'umuceri. Oya, imfashanyo ku bakirisitu nubwo bose batari hano. Imfashanyo ku bakirisitu twebwe twikoragamo. Tukareba umuntu umerewe nabi, tugateranya, tukegeranya, tugareba umuntu umerewe nabi, tukamushyira. Nta muntu wo muri twebwe wigeze adupfiramo hagati. Kandi na Leta nayo urabizi ko bagiye badutera hagafu n'udushyimbo tugaha abantu. Urumva? None kugeza kuri uyu munsi wa none, icyifuzo cyanyu ku itangazamakuru ni ikihe? Ubu rero, Yohana yaravuze ngo hari ijwi ry'urangurura mu butayu. Ubu kuza guhagara ku itangazamakuru, ubutumwa bwiza bwa Yohana. Hari ijwi ry'urangurura mu butayu. Ubu hari igihe twavuze, turavuga ariko ibintu byanga kumvikana. Turatinya ko uyu mugabo ahantu yazaharyamara ko harya akagenda, abize amafaranga ntavuga, amaze no kuyafata agashyira mu mifuka yakigendera. Se nk'ubu twasigara tumeze dute? Uze kugera kuri paruwasi aho dusengera ubu harasenyutse bye. Tuzaguma mu matongo se? Amaze kugenda twebwe tuzaba mu matongo? Bivuze ngo umushumba w'itorero ashenye itorero burundu? Reka nkubwire. Tewe yaravuze ngo Imana izandindira ubugingo, nzareba amaherezo y'ibi bintu. Ntabwo tuzi inyuma y'ibi bintu ukuntu itorero ryacu rya Butare hejuru y'ibi bintu bitubayeho ukuntu rizaba rihagaze. Ariko hamwe no gusenga Imana nyirijuru izakemura ibibazo byose kuko irahari. Twebwe tubona yaratubangamiye kuko ibi bintu byavunnye abakirisitu n'ubundi yaje abisangaho. Ntacyo yabikozeho usibye kubifata akabirya akabigurisha. Yagiye abwira akarere ngo nudusigara. Mu by'ukuri urabona iyi nzu wari umudugudu uyu. Iyi ni ingarandi, hepfo hariya ni ingarandi, urabona ko atari udusigara. Yagiye ngo ababwira ngo nudusigara. Umuyobozi w'akarere aje, ahageze asanga atari udusigara, asanga ni umudugudu nawe arumirwa. Amubwira ko bazasubiza amafaranga. Bagera hano nyirizina, abayobozi bo hejuru bakaza bakahareba, bakaturenganura. Na twamumenyesha ko ari nk'ihohoterwa. Perezida, iri ni hohoterwa. Twebwe icyifuzo cyacu uko mbibona, twitabaje inzego z'itorero, nta n'urwego na rumwe tutigeze tugezaho ikibazo cyacu, ariko ntabwo bigeze baduha umwanzuro cyangwa gikemuke. Tugirirwa amahirwe rero kuba ibintu by'itorero twaramenye kuko byaje kujyamo RGB, ku bwacu nimba bibaye ngombwa badukemurira ibibazo, bakaturenganura ku bw'akarengane tubona twagiriwe. Nk'ubu ngiye kuri uyu mudugudu nari mpagarariye abagabo, mu gihe ijerekani y'amazi twashokaga epfira tukaza tukagerekaho gukata tugahoma, abakecuru bakajya kugura amazi ijerekani nyine hari 200, ariko tugatangazwa n'uko ibyo twakoze mu mvune no mu mbaraga zacu biduciye mu myanya y'intoki tutabizi. Tugiriwe ubuntu rero RGB nayo bikaba ngombwa ko yatugira mu kibazo, tukabona ikibazo cy'ahantu hacu gikemutse, kuko tubona ubuyobozi bw'itorero ryacu bwo nta kintu bwigeze butumarira, kandi bose twarabandikiye, twarabagejeje icyifuzo cyacu. Impamvu ubuyobozi bw'itorero butagira icyo bukora kuri iki kibazo ubona biterwa n'iki? Twebwe ikintu tubona ni uko nimba umushumba wacu ari we watanze aha hantu, tukaba twarandikiye akarere ntikadusubize, tukandikira ururembo ntirugire ubufasha budufasha, tugira n'amakenga ko hari n'igihe baba ibyacu bose basa n'ababiri inyuma, akaba ariyo mpamvu twumva bibaye ngombwa n'ubuyobozi bwite bwa Leta bwadufasha bukadutabara.
nawe urabyumva. None se uru rusengero ko twarusengeragamo bakarugurisha, urabona umuntu yahagaruka barahagurishije. Bivuze iki ku bijyanye n'imyizerere yawe? Bivuze ko batubangamiye nyine. Iyo umuntu yagurishije urusengero urumva nta kiba gisigaye. Wewe ku bijyanye n'imyizerere? Zavuye mu rwuri zatatanye. Nta mazi bazavuye mu rwuri zatatanye. Ubwo ikiraro cyahawe abandi bashumba, abandi iborozi. None se ubu ntubibona weho? Cyabaye iki? Wowe wabitekereje ko? Wowe ku bijyanye n'isanduku y'isezerano bitubwiraho iki? Ku bijyanye n'isanduku y'isezerano, mbona umushumba aha ngaha ari n'umurimo w'Imana. Uyu murimo w'Imana rero ashobora kuba yarawuhinduye iwe. Ubwo isanduka ntiyari ikibaye iy'Imana, yabaye iye. Bituma rero nyine yikorera ibyo yishakiye. Niyo mpamvu rero nyine turimo kutabaza kugira ngo baturenganure. Ese ubu ni n'urusengero gusa rwagurishijwe cyangwa bihagurishijwe n'abakristu? Mwese yarabagurishije. Mwese yaratugurishije. Impamvu yatugurishije. Iyo ataba atarakutugurisha, aba araduhamagaye nk'uko bino bintu twabishatse, tukajya inama nimba koko barahagaritse kuhasengera, tukareba ukuntu wenda twavugurura cyangwa se tukabyimurira gutyo, mbese na tukajya inama. We yaraje ku giti cyiwe rero ku bushake bwiwe ahagurisha gutyo, mbese ni nk'aho ari umurima we yagurishije muri make. Akababaro dufite ni uko abayobozi bacu bari badukuriye baje bakagurisha urusengero. Akababaro dufite ni uko abayobozi bacu bari badukuriye baraje bagurisha urusengero tutabizi, kandi noneho batitaye ku mbaraga twashyizeho. Imbaraga twashyizeho ni imbaraga nyinshi cyane. Ababyeyi twajyaga kuvoma amazi epfiriya mu gishanga twayageza hano, noneho tukajya no mu rwondo tukakata. Noneho abandi babyeyi nabo bakajya gukora ibiraka kugira ngo amafaranga aboneke, twitange dukore umurimo w'Imana kugira ngo ibyacu bitungane. Ikitubabaje rero ni uko bagiye kugurisha batanatubwiye ngo batubwire impamvu zinabiteye, tubyemere cyangwa tubyange. Nkumva ko baduhohoteye bagatanga ibyacu tutabizi, ako niko kababaro nari mfite. Urakoze cyane. Ngiye ikintu kimbangamiye, naje muri ADEPR bavuga yuko iruhura indushyi, ariko ikintu kimbangamiye ni uko aribwo bari kuturushya. Baraduca amafaranga y'ikirenga, kandi tukasiga umwana ntarya umunyu, umwana ntarya amavuta, ukitanga kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere. Ariko ikintu kitubangamiye ni uko ari mu kuduhohotera. Tujya kubaka gisozi twambaye ubusa biratugora nyine, tubi ni umurimo w'Imana. Bavuga ngo igisozi nimara kuzura ngo tuzajya tudohokerwa amafaranga baduca, noneho ngo kuko bazaba bacuruje natwe tuduhokerwe. Hakurya ngo tuduhokerwe ahubwo birenzaho. Batwimara tuza kuri uyu mudugudu twajyaga twitoganya turi abakirisitu, tuti kuki twagiye twubaka hirya no hino twe baduteye inkunga bakatwangira burundu. Ikintu cyaduteye agahinda rero bajya kugurisha aha hantu. Twakoze imirimo igomeye tutunda ibiti epfira mu mashyamba. Nange ndi umukecuru nkikorera igiti kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere. Nta kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere barawupfobeje turababara ngo bagurishije se ideni. Icyo ideni bari bafite baratubwiye twakuritanga. Kubajya gatubwira ngo dusange amafaranga ubwitange dukore iki ntitwagikoraga. Kuki bagiye gukora ibi bintu batatugishije n'amanono ni ukubera iki? Iyo umubyeyi ataganiye n'abana ibintu ntibiba gupfa. Niyo mpamvu rero twavuga ko umushumba ari umubyeyi wacu tukaba abana be, niko twe twabifataga kuko twaramwubahaga pe. Ariko turajya ukuntu yadusuzuguye, yaraturengereye arakabya, bamuhaye inzandiko zo kugira ngo tusubire mu byacu, akadukwa zero, byaratubangamiye. Inzego nkuru nazo tuzitumiye nazo ziratubangamira, twumve ADEPR dusa n'abikwiye icyizere muri make. Ubwo rero ubuyobozi buturenganure, ariko ikibanza cyacu uyu murimo wacu turashaka kugira ngo tugaruke mu maboko. Ibintu biratuma muragwa mu mutima mugacumura kumwe. Oya, Imana ntabwo twayicumuraho. Imana niza tujyana mu ijuru, ahubwo dushoboze gukiranuka, ariko abayobozi yashyizeho barimo kutubangamira. Mwafashe amasengesho mugasengera abo bayobozi? Hari ubwo nasenga Imana ikakwihorera. Ubu se ntitwasinze? Imana yarabibagiwe? Oya, ntabwo yatwibagiwe. Yaratwibagiwe kugira ngo ibanze iturebe, ariko ntituzayivaho. Ahubwo abayobozi bayo Imana niyo yabashyizeho. Nibagoro n'ibitabagoroye ibizakurikira ntibitureba. Ariko muturenganure nk'ubuyobozi bukuriye. Usanzwe iyo hoteli mwishyuye y'amadeni wari wajya kwicaramo? Nagiyeyo umunsi umwe. Ngiye ntibanyakiriye gutyo, naje ndiha n'amaguru abandi bajya kurya inkoko bite. Nasibyo mvuga si ukuri.
kwagiyeyo kwagiye twagiye icyo gihe navuye mu rugo saa 10 mwari mugiye gukora iki twari bayiteraniro nyine badutumije twese hirya no hino niba niko nuko mbese ariko ikintu cyatutangaje nuko twavuye nijoro tukagira mu rugo none muri ndijoro abagenda mu modoka bagasigarayo ibyo si byo niba bitubangamiye bariye nkuko mu taho n'amaguru baraziriye nyese basigaye bakora iki bese I hotel mari iki umukirisita nyine so wakabimenye ubwo atumara iki kandi twarayibatse tuzi ko idufitiye umumaro twatanze ibintu byinshi kuri iyo hotel twatanze amafaranga uzi ukuntu batugaragarika bakaducunaguza none nibyo twashatse ku giti cyacu bitwaye turebera ntiturenganure leta kuko birakabije bagaragaza inyandiko bagiye bandikira ubuyobozi bw'iri torero rya ADEPR mu bihe bitandukanye ngo ariko nabo bagaterera agati mu ryinyo aricyo baheraho basaba ko RGB ndetse na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame bakwinjira muri iki kibazo turasaba ko baturenganura bagera hano nyirizina abayobozi bo hejuru bakaza bakahareba bakaturenganura na twamumenyesha ko iri ari nk'ihohoterwa inde Perezida iri ni ihohoterwa twitabaje inzego z'itorero nta n'urwego na rumwe tutigeze tugezaho ikibazo cyacu ariko ntabwo bigeze baduha umwanzuro cyangwa gikemuke tugirirwa amahirwe rero kuba ibintu by'itorero twaramenye kuko byaje kujyamo RGB ku bwacu nimba bibaye ngombwa badukemurira ibibazo bakaturenganura ku bw'akarengane tubona twagiriwe nk'ubu ngiye kuri uyu mudugudu nari mpagarariye abagabo mu gihe ijerekani y'amazi twashokaga pfira tukaza tukagerekaho gukata tukahoma abakecuru bakajya kugura amazi ijerekani yine hari 200 ariko tugatangazwa nuko ibyo twakoze mu mvune no mu mbaraga zacu biduciye mu myanya y'intoki tutabizi tugiriwe ubuntu rero RGB nayo bikaba ngombwa ko yatugira mu kibazo tukabona ikibazo cy'ahantu hacu gikemutse kuko tubona ubuyobozi bw'itorero ryacu bwo nta kintu bwigeze butumara kandi bose twarabandikiye twarabageje icyifuzo cyacu twashatse kumenya ukuri kubivugwa kuri uyu mushumba Habiya mbere Gerard tumuhamagaye kuri telefone ngendanwa bwa mbere ibanza gucamo ntiyatwitaba tumuhaye ubutumwa bugufi ntiyabusubiza twangiye kumuhamagara dusanga telefone yamaze kuyikura ku murongo numero composé n'est pas accessible en ce moment veuillez rappeler ultérieurement the telephone number you dialed is not available please try again later ubwo twageraga ku biro by'umurenge wa Nduba twasanze umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge yagiye mu bibazo by'abaturage tumuhamagara ku murongo wa telefone mu ijwi rituje avuga ko agiye kubanza gukurikirana iby'iki kibazo ngo ariko araza kongera kutuvugisha nyuma ubwo arabara amakuru abimenyeho ubwo twongeraga kumuhamagara ntabwo yigeze yongera kutwitaba kuri telefone ye ngendanwa kuko abantu bakristu bavuga bandikiye inzego z'ubuyobozi bw'itorero rya ADEPR ku rwego rw'igihugu ngo ariko nabo bagaterera agati mu ryinyo byatumye tuvugana n'ushinzwe imari n'umutungo by'itorero rya Pentecote mu Rwanda ADEPR ku rwego rw'igihugu Umuhoza Oreri mu ijwi rye adusubiza muri aya magambo wasanga ntara binini ariko ubwo ni bwiza ko tubimenya nabyo bwo byakurikirana turacyagerageza kuvugana n'urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere RGB ubwo bazagira icyo badutangariza ku cyo bagiye gukora ku karengane aba bakristu b'itorero rya ADEPR barimo kugaragaza tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataha ibibazo by'urusobe mu itorero rya ADEPR ntago ari bwo bwa mbere byumvikanye mu itangazamakuru kuko ibi bibazo bijya gututumba byahereye kuri hoteli ya Dove yubatse ku bw'inyungu za bamwe bakaza gusaba abakristu ko bagomba gutanga amafaranga yafashwe mu mabanki ari nacyo abakristu bibaza nimba amafaranga yubatse Dove hatangiye kugurishwa ubutaka bwabo n'insengero ngo be babasha kuva muri aya madeni mu gihe inyungu ziva muri iyi hoteli nta mukristu ujya uziryaho kubaka gisozi twambaye ubusa biratugora nyine tubina umuntu w'Imana bavuga ngo nituma igisozi nimara kuzura ngo tuzaba tudohokerwa amafaranga baduca noneho ngo kuko bazaba bacuruje ko natwe tuduhokerwe hakurya ngo tuduhokerwe ahubwo birenzaho abayobozi bayo Imana niba bashyize nibagoro n'ibitabagoroye ibizakurya ntibiturewe ariko muturenganure nk'ubuyobozi bukuriye iyo hoteli mwishyuye ya madeni wari wajya kwicaramo nagiye umunsi umwe ngiye ntibanyakiriye gutyo naje ndiha n'amaguru abandi bajya kurya inkoko bite BTN TV mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali
mu rusobe rw'ibibazo mu itorero rya Pentecote mu Rwanda ADEPR. Ndindahiro Valence Papi.